raguka kambie irisengesho uryumbe ryabana bawe ijambo ryawe rirambira kwabantu bipira ibizu naryake nibicisha bugufiya bagasenga tumba ndi mwijuru mbakize mbakirize n'igihugu tuhagaze mu byanditswe rashayike nibepeka iri ni shaka gloria n'amateka otaka nimepeka mumbakirize igihugu mwami yesu iryo jambo turihagazweho ndazenguruka igihugu cy'u rwanda mumbaraga z'amasengesho mu izina rya yesu manuka data mwiza mwungeri w'amahoro kora ibidasanzwe kora ibidasanzwe raraswika iteke nimeteka washake nimeteka unimeteka alaraswika teki nimeteka raswika nimeteka neke nimeteka nesaibeka mwami wakije umugaba w'ingabo wa Siriya yari afite ibibembe ariko ahuye n'umuntu w'imana amutegeka kwibira mu kidendezi mwami yesu yakira igitangaza cyo gushira aya masaha mwami mpagaze muri ubwo butware Mbaraga no murukundo irahambaye Imana Imana yacu irahambaye Mwijuru no mwisi mubwenge Mbara no murukundo rwayo irahambaye Imana yacu Imana yakira hambaye ijuru no mwisi mubwe mbaraga mu rukundo Imana irahambaye twese tubivuge
Imana yacu irahambaye mu mbaraga ndetse no mu rukundo ikunda abantu bayo cyuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi nubundi mumaze kutumenyera ko tuba duharanira nyine kubagezaho ibintu bitandukanye ijambo ry'Imana ndetse no kwifatanya n'abantu bose nyine mu bihe byose tuba turimo uyu munsi murabizi yuko mu gihugu cy'u Rwanda kimwe n'ahandi henshi nyine kubera icyorezo gihari ntabwo abantu babashe gusenga cyangwa kwinjira mu materano mu rwego rwo kwirinda yuko abantu nyine haba uruvunganzoka rw'abantu bahurira ahantu hamwe nk'uko nyine ingamba za ministeri y'ubuzima ziri ariko kandi twemera abakunzi bacu yuko tuzabagezaho ijambo ry'Imana tuzataramana namwe bityo rero ubu turi mu itorero rya Bethlehem Miracle Church riherereye Inyamirambo niho tugiye gukorera ayo materaniro n'umushumba waho waze kutugezaho ijambo ry'Imana nimuza kubikurikira neza muri buze guhembuka muri buze gufashwa iyi ni worship team cyangwa ni mass choir yaho yarimo idufasha kuri kwinjiza mu byo kuramya no kuyihimbaza reka rero ndatinze nakire umushumba wungirije w'iri torero maze atuyoborere gahunda aze kuduhera umushumba umwanya w'ijambo ry'Imana n'ibindi byose nyine nk'uko muza kubikurikira ku rubuga rwanyu rw'itangazo makuru rya Gikristo rwa Iyobokamana TV amavuta rero n'imigisha y'Imana nibikorane na Yesashimwe Amen Yesashimwe Amen Nakongere dukomere Imana amashyi Ndabasuhuje mu izina rya Yesu turi kumwe n'abanyamakuru Iyobokamana uyo TV Iyobokamana TV turi kumwe n'umushumba mukuru w'itorero representant legal turi kumwe n'abaririmbyi nange urahangaha nitwa Pastor Marie Ange wanyirigira abandi vice representant legal w'itorero Bethlehem rero nkuko mubizi isi yose ihangayikishijwe n'icyorezo cya coronavirus ni muri urwo rwego rero igihugu cyacu cy'u Rwanda guverinoma y'u Rwanda yafashe nayo umwanzuro wo guhagarika ahantu hahurira abantu benshi harimo amashuri harimo insengero akaba ariyo mpamvu byahagaze aho hantu hose agenda hahurira abantu kuko niho bigaragara ko abantu bandurira cyane rero nk'itorero Bethlehem ubuyobozi bwaryo bwatekereje gushyiraho umurongo kugira ngo abakristo b'itorero Bethlehem bajye babona aho bumvira ijambo ry'Imana ndetse n'abandi bakristo muri rusange ni muri urwo rwego mutubona hano kugira ngo dushyireho uwo murongo tuzajya twumviraho ijambo ry'Imana murakoze reka twakire korali twakire worship team iririmbira Imana hanyuma dukomeze izindi gahunda murakoze Urakoze kuduha agakiza kawe ku buntu wa Mana. Mana turabona
turagushimiye yuko wamanuwe natwe batwemeye tukagukoko habwe icyubahiro habwe icyubahiro habwe icyubahiro wamanuwe tukuramburiye amaboko tuguhaye icyubahiro tukuramya tuguhimbaza urakwiriye gushimwa urakwiriye guhimbazwa urakwiriye kuramya urakwiriye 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 tuzamuriye icyubahiro nanone wa mana we uwera uwera atona uwera kuramburiye amaboko urakwiriye wera wera aduna wera wera aduna namushizwe hejuru namushizwe hejuru wera wera aduna wera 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 aduna wera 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 aduna wera wera Thank you.
Amen. Amen. Munyemerere twengere Yesu amashyi menshi bwo umwanya mwiza yaduhaye wo kugira ngo tubashe guhura. Yesu nashimwe cyane. Imana ihereze umugisha umushumba wungirije wayoboye gahunda, umwami Yesu aguhereze umugisha. Abaririmbyi turi kumwe, Imana ibahereze umugisha. Iyobokamana TV turi kumwe, umwami Yesu abaha umugisha. Ndagira ngo umushumba yabitanga yabisobanuye neza. Hano dusanzwe tugira amateraniro nk'itorero kandi Betelehemu, ndetse ku wa kane tugira amateraniro yo kwirirwamo dusenga Imana, tangira mu gitondo gasoza nimugoroba tuba turi imbere y'Imana. Tukagira n'amateraniro yo ku cyumweru atangira saa mbiri n'igice agasoza saa yine n'igice. Iryo ni iteraniro rya mbere. Iteraniro rya kabiri naryo ritangira saa yine n'igice rigasoza saa saba n'igice, riba ari iteraniro rya kabiri nk'ibisanzwe. Tugira ibihe byiza mu buryo bugiye butandukanye, ariko nk'uko umushumba yabisobanuye wungirije, icyorezo kiriho gitambuka ku isi hose kuri uyu mubumbe w'isi, kitoroheye abatuye isi, cyahereye mu gihugu cy'Ubushinwa no hirya no hino mu bindi bihugu, ndetse n'ahandi iwacu mu Rwanda hakaba haramaze kugaragara umurwayi ukirwaye. Ariko bitewe n'ubuyobozi bwiza dufite, hari ingamba zafashwe z'uburyo abantu bakwiye kwirinda, ndetse bakaba basengera mu ngo, bagakurikira inyigisho bari mu ngo, bari mu mirimo igiye itandukanye, ariko nayo atari ya mirimo ishobora guhuza ibiganiro byo kuramukanya cyangwa se guhoberana. Ibyo ngibyo bakaba babiretse kugira ngo tubashe guhangana n'icyo cyorezo, kandi hamwe no kwizera Imana izadufasha bizagenda neza. Ni muri ubwo buryo rero hashyizweho ingamba ko amateraniro mu nsengero, aho abantu bajyaga bahurira baterana, bigomba kuba bihagaze kugira ngo batubwiye igihe kingana n'ibyumweru bibiri. Ariko kimwe n'uko bishobora kurengaho cyangwa se bishobora guhuriramo, ariko nanone icya mbere cy'ingenzi ni uko twubahiriza icyo ubuyobozi bwadusabye, kugira ngo twifatikanye n'abandi, cyane ko icyorezo nk'iki ngiki kirimo uburwayi kireba umuntu uwo ari we wese, ari uri mu rusengero, ari n'utari mu rusengero. Si ikibazo rero cyaba kiri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gusa, ahubwo ni ikibazo wavuga ko kiri ku isi hose. Ni ikibazo dusangiye abatuye isi, ariko nanone nemera yuko kubemera ko baremwe n'Imana kandi ntabwo utaremwe nayo, imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana, Imana igomba gufasha abatuye isi gukira. Kuko nubwo hariho uburyo tugomba kwirindamo, harimo uburyo, hari ubyo twabonye nyakubahwa perezida wacu w'igihugu yakoresheje, kandi nibyo kudahererekanya uhana ibiganza, ahubwo gukoresha uburyo bundi ushobora gusuhuza umuntu wawe ukamupfupera ari kure nawe uri kure mutegeranye, cyangwa se byaba ngombwa ko mwegeranye mukaba mwahuza uwakwanduza undi. Ndetse hariho n'uburyo nanone bwo gusenga mu misengere, hari uburyo wasangaga abantu bajyaga bagira rimwe na rimwe umuntu akajya kuguhanurira akwegereye, ndetse akaba yanakorora akwegereye ama cyangwa akakuva akakugwaho. Rero nsaba abaza gukurikira kino cyigisho n'abaza kujya kino kiganiro genenye n'icyigisho kirimo, ko rwose guhanurira umuntu muri no kumwe mu rugo umwegereye ntago ari byo Imana igize ubutumwa iguha wamuha nabwo yanabwakira utarinzi iyo ujya kumwegera cyane. Nanone hari uburyo nanone ushobora kwicarana n'umuntu ufite ikibazo cya gripe, bitari byamenyekana wenda yuko ariyo, bikaba byaba ngombwa yuko nanone umwegera cyangwa se akoroye amacangwe ye akaba yakutabukiraho, nabyo biri muri bimwe byabamo kwandura. Ariko gukaraba cyane biri mu bimwe nanone bishobora kuba byafasha abantu gukoresha imiti yabugenewe no gukaraba abantu, no gukaraba biri mu bishobora kuba byafasha kugira ngo birusheho kugenda neza. Nizera rero ko nk'abakristo b'itorero Betelehemu tubyitwaramo neza, haba turi mu ngo, haba turi mu kazi, ko tubyitwaramo neza, ndetse n'abandi bakristo mu yandi matorero, ndetse n'abanyarwanda muri rusange, kandi hamwe no gusenga Imana
tuzi ko ari kimana igomba gukorera abatuyisi kuko turi mu mugambi w'Imana twaremwe n'Imana kumuriza abantu uburyo rero twajya dukoreshamo gutura nabwo ni uburyo bwamaze guhinduka nago gutura byavuyeho ndetse no gutanga icyacumi nago byavuyeho kuko ntago umurimo w'Imana kukora byahagaze cyangwa se ibikorwa twakoraga bindi nago ntago byahagaze imirimo n'ubundi irakomeza nkuko yisanzwe n'ubundi ikora ibikorwa twakoraga birakomeza kubyo risanzwe bikora kubyo rero gutura bwahindutse abantu bazajya habaho gutura bakoresheje nomero ya telefone iri kuri mobile money iri ni 07 782 360 68 07 782 360 68 iyo niyo nomero izajya ikoreshwa kuko iri muri mobile money haba ku bakristo b'itorero haba nanone no ku bandi bari hirya no hino bashobora gukunda gushyigikira umurimo w'Imana icyo gihe iyo nomero bo ishobora kuzagumaho cyangwa ikava kuko itari isanzwe ariko kazi ikora igihe tuzaba twasubiye mu rusengero ishobora kuzaba ngombwa ko iyo nomero ikurwaho noneho agasubiraho uburyo bwari busanzwe bukoreshwa bwo gushyira ibiseke hano imbere akabaho gutura kandi nanone nkuko twajyaga duhesha abantu umugisha bagiye gutanga icyacumi n'amaturo n'ubundi ntago bivuyeho tuzasabira umugisha kubaza bari gutanga icyacumi n'ubundi n'amaturo mu izina rya Yesu mboneraho kwaturiraho abantu umugisha nguza kubikora ahari wese Imana imuhereze umugisha imukingurira umuryango mu iterambere mu butunzi ndetse n'imigisha ihoraho ya buri munsi mu izina rya Yesu amen mwemerera twongere Yesu amashyi menshi reka tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana tugiye kuganira ariko mbere y'uko twinjira muri iryo jambo sabe worship team ishyireho akandi karirimbo kame ko kuramya Imana noneho kugira ngo tuzamuke mu ijambo ry'Imana Imana ibahereze umugisha to God.
amashyi menshi kuko niwe utegeka bigatungana tumukomera amashyi menshi niwe utegeka bigatungana amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi ku bice byaho 91 cyo cya 91 turaza guhera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho wa gatandatu Zaburi ya 91 dusome mu izina rya Yesu haravuze ngo uwo mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose biravuze ngo uwo mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'isobora Amen. Hallelujah. Hari ibyo abantu dushobora ariko hari n'ibyo tudashobora. Hari ibyo abantu tubasha ariko hari n'ibyo tutabasha. Hallelujah. Hallelujah. Hari ibyo abantu tubasha ariko hari n'ibyo tutabasha. Hallelujah. Ibyo tubasha nabyo ni Imana iduha imbaraga zibibasha. Nanone ibyo ubona ko tutabibashije iyo turi mu gicucu cyayo iyo turi mu bwihisho bw'isumba byose bya bindi tutabashije Imana yohereza izindi mbaraga zikemura bya bindi haleluya yohereza izindi mbaraga zikemura bya bindi muri uyu mwanya ndahanurira ubuzima bw'uwaremwe wese ngo ibyo utabashije Imana yohereza imbaraga mu izina rya Yesu ibintu utabashije Imana yohereza imbaraga Hallelujah! Wowe uri gukurikirira ijambo, wowe uri hano, wowe utari hano, wowe uri mu Rwanda, wowe utari mu Rwanda, wowe uri ku mubumbe wa Afurika, ku mugabane wa Afurika, wowe uri ku mugabane w'Uburayi, ahatandukanye, ibyo utabashije, Imana yohereza imbaraga, zigufasha kubikemura mu izina rya Yesu. Hallelujah! Turi mu gihe gikwiye kwegera kuba mu kuboko kw'Imana. Turi mu gihe bikwiye kwegera kuba mu kuboko kw'Imana turi mu gihe cyitwa gikwiriye kuba igihe cyo gusenga no kwegera Imana mu buryo butandukanye waba uri mu rugo waba uri mu kazi waba uri ahantu hatandukanye turi mu gihe gikwiriye ko buri muntu wese akwiye kuba yihererana n'Imana kugira ngo tubaze Imana tuvugane n'Imana abisirayeli bavuganye nayo Imana ibabwira icyo gukora Pawulo arasubira muri gereza bavuganye nayo Imana ibabwira icyo gukora Shadraka Meshaki na Abednego bavuganye nayo Imana ibabwira icyo gukora natwe turi mu gihe abari gukurikirira ijambo umuntu wese akwiye kwegera Imana hanyuma Imana igatanga igisubizo cy'icyorezo turiho duhura nacyo abahuye kwa bari kuri iyi si kandi mu kwizera Imana yatabaye ubwoko bwa Isirayeli ikabugirira neza ndabizi neza ko yatabara n'abatuye iyi si Imana irabishoboye Imana ifite imbaraga reka mbabwire wowe ukurikira ijambo bikuka umutima kwirinda ni byiza kwitwararika ni byiza kuba amatangazo ari gutambuka ni byiza ariko nanone ibyiza cyane byongerwaho ni ukumenya ko Imana iri hejuru y'icyorezo Yes, Imana iri hejuru ya byose niba Imana iri hejuru ya byose akaba ari Imana yatwemye akaba ari Imana iduha umwuka wo guhumeka ifite n'ubutware yakoherereza mu bakanga bakabona umuti w'indwara ifite n'ubutware yakoherereza mu bihugu hakaba uburyo butandukanye abantu bagashira kandi Imana irabishoboye Imana irabishoboye uba mu rwihisho rw'isumba byose haleluya uwarengerwa n'amaboko y'Imana uwarengerwa n'amaboko y'Imana turahamagara imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zirengera u Rwanda imbaraga z'Imana zirengera abanyarwanda zirengera amatorero zirengera amadini zirengera Afurika zirengera abatuye ku mubumbe w'isi imbaraga z'Imana zigera hirya no hino kuko rashwai dopepekai rungeni mefekai kuko uhumeka wese ahumeka umwuka w'Imana kandi kugira ngo ingingo zikore zikora kubera imbaraga z'Imana
amaraso kugira ngo atembere ingingo zose dufite twazihawe n'Imana iya tuwemye rero nituyegera tukayihamagara ndabizwi neza ibasha guhumura impumyi ibasha guhagurutsa ibirema iyavanye Daniyeli mu rwobo rw'intare Shadraka Meshaki na Abednego iyambukije Abisirayeli inyanja ikomeye haleluya n'Imana yakora igitangaza Imana yamanura imbaraga zikora igitangaza kuko irashoboye murubyiruko irashoboye mu bana bato irashoboye abacuruzi bari kubumbira ijambo bayizere bigaragara ko ari ikibazo kigaragara nk'aho gikomeye kandi nk'aho kiremereye kuko bigaragara yuko ubukungu bushobora kumanuka ntagari ubukungu bwe bwa Afurika gusa cyangwa mu Rwanda gusa ni ubukungu ku isi yose niba mpamvu iyo ubukungu bumanuka busubira hasi no mu nsengero nawo buramanuka mu buzima busanzwe mu mabanki buramanuka mu bihugu biramanuka kuko iyo business zidakorwa abantu batajya mu ndege nk'uko bikwiriye abantu badakora imirimo itandukanye hari ikintu kidindira kinini cyane ariko abizera duhamagaye Imana yakumva gusenga kwacu ikagira ibintu ivanaho kuko n'Imana duhamagara ikumva kuko ndabizwi neza twarayisenze iramanuka twarayihamagaye irakora twarayihamagaye irazura twarayihamagaye muri mpumyi ibyo twarabibonye twarayihamagaye ikizibiragi Imana yakurememe mu nda y'ababyeyi bawe ikakuvanaho hantu n'aya masaha n'Imana yakora ikindi gitangaza tuyongera amashyi kuko ari Imana ifite imbaraga yego komeza twihute yego kabiri turi kugwiriza buri 91 ndabwira uwiteka ni uruhungiro bwanjye ndabwira uwiteka ngo uruhungiro bwanjye n'igihome kinkingira uri n'igihome kinkingira haleluya amen haleluya uwiteka n'uruhungiro bwanjye uwiteka n'uruhungiro rw'abamwize uwiteka n'uruhungiro rw'abo yarebye uwiteka n'uruhungiro rw'abakihumeka haleluya uwiteka n'ubuhungiro uwiteka ni igihome kigucingira haleluya uwiteka ni igihome kigucingira kandi n'icyo gihome kibasha kugucingira ni igihome nanone gishobora guhagarika ibyorezo haleluya uwiteka ni igihome n'ubuhungiro uhunge mu maboko y'uwiteka ntapfira arakiza kandi niyo ribaye igare urataha ukabona ubugingo buhoraho niyo mpamvu kuhahungira uhungiye ahantu hakomeye uhungiye ahantu h'agaciro uhahungiye ahari yabwirirwa ariko ntiyaburara kuko yahungiye aho hantu uhahungiye ahari yakena ukwezi kumwe ariko gukurikira Imana yamuha akazi uhahungiye ahari yagira intambara z'ibigeragezo ariko ntizahoraho uhahungiye Imana irakurwanirira uwahungiye ahari yagira amarira nijoro ariko bwaka Imana ikamukiza amarira kuko umuntu wahungiye ku Uwiteka haleluya Imana ikigukiza amarira ikigufata ikaguhisha iyo wahungiye ku Uwiteka igukiza ryari ushobora guca mu bantu wagera mu bantu Imana igahisha amarira yawe ariko wagera nijoro Imana igakingura amarira yawe ikohereza n'imbaraga ziguhanagura amarira iwungiye kuwiteka abantu ntabwo babasha kunyuzamo amaso kubera ikaraguhisha iyo mungiye waraguhisha mu nzara araguhisha mu byago araguhisha mu makuba araguhisha iyo wahungiye kuwiteka araguhisha iyo baruzi bateye araguhisha iyo abanzi bateye araguhisha iyo ibyago bije araguhisha ibi kugerageza bije araguhisha mwakire guhungira kuwiteka kugira ngo aduhishwe kuguhungira kuwiteka bifite umumaro bifite agaciro karemereye kiri imbaraga zikwegeza imbere y'Imana komeza yego haleluya
Imana yanjye niringira. Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzakiza ikigo cy'umugoyi. Kuko ari we uzadukiza ikigo cy'umugoyi. Namugigirimbura. Namugigirimbura. Haleluya. Bira muze ngo nzabacizwa. Ikigo cy'umugoyi. Namugigigiza gute? Imana ikiza abatuye isi. Iyi ndwara y'icyorezo imeze nka mukika. Mwizwi na Jayasu. Iri ni isengesho abantu bari gukurikirira ijambo dushobora guhagararamo bashobora guhagararamo kuko iyi ndwara iri gutambuka imeze nka mukika n'ubundi ni mukigirimbura Imana iri bivuzira ijambo iri duhaye Imana ihagarike mukiga mu izina rya Yesu Imana ihagarike mukiga mu izina rya Yesu mwizwi na rya Yesu ndahamagara imbaraga za Yesu tuzamura ibiganza byacu ndahamagara imbaraga za Yesu imbaraga z'ubutwari ziva mu mwami Yesu zihagarika Yesu uvuze kuzadukiza ikigo cy'umugoyi namugigurimbura senge y'abanyarwanda mu izina rya Yesu nzamuye isengesho mani nyumva data mubyeyi waturemye senge y'ubuyobozi dufite duhagarariwe n'umubyeyi waduhaye nyakuwa perezida w'igihugu Paul Kagame mwami n'umufasha we n'abana bamuhaye mu izina rya Yesu ubashyireho ubutware ubashyireho uburinzi ntihaboneke indwara mu rugo senge mwami inzego mwami wamuhaye kuyobora inzego zo muri perezidanse iza gisirikari iza minisiteri y'umutekano minisiteri y'ingabo mwami Yesu abaminisita abadepite mwami nyiringabo wera wa isirayeli mwami bagafana bameya bagitifu mu izina rya Yesu mwami buri rwego rwose ndaruzamura kugeza ku midugudu ku bayobozi b'imidugudu abaturage bose batuye kino gihugu cyacu cy'u Rwanda mu izina rya Yesu baba abanyarwanda baba abanyamahanga turasenze Imana dukizwe iyi ndwara mu izina rya Yesu turayihagarika mu izina rya Yesu Mana nyir'ubutware twaraguhamagaye uratwumvira manuka ongera umanuke Kristo wumvira isengesho senge y'Afurika yose mu izina rya Yesu ndahagarika iki cyorezo mu izina rya Yesu senge y'imigabane y'isi yose mu izina rya Yesu turazenguruka isi yose mu mbaraga z'amasengesho mu mbaraga zo kwizera mu izina rya Yesu uri Imana irema uri Imana isubiza mwami nacyo kunanira hari imirimo wakozwe warinze Daniyeli ari mu rwobo rw'intare warinze Shadraka na Meshake na Abednego mu itanura ry'umuriro mwami Yesu wasuye Lazaro ari mu gituro iyo ni imirimo itangaje wasuye umwana wa Yayiro mwami ukora imirimo itangaje mwami nyiringabo wakirije umwana wawe Pawulo ageze hakurya mwami inkiri imaze kumuruma warumbishijwe ahagaze mu kwizera warakunkumura igikururuka kigwa mu muriro mwami nyiringabo kirakunkuka aba muzima ahimbaza imbaraga zawe duhagaze mu kwizera mwami Yesu Zaburi ya 18 imbwira isengesho ry'umuntu w'Imana Dawidi wari watewe byamuyobeye ngo aguhamagaye uratabara
Mwami Yesu ongera utabare mwami tabara igihugu cyacu tabara abatuye isi yose tabara abanyeshuri tabara abacuruzi tabara abafite inganda mu izina rya Yesu tabara abaganga tabara mwami ibigo bitandukanye mu izina rya Yesu ntabwo dushaka iterambere rimanuka ngo rijye hasi ahubwo mwami mwami Yesu kora igitangaza duciye bugufi imbere y'amaso yawe turakubabariye Yesu turagutakambiye iri sengesho uryumve ry'abana bawe ijambo ryawe rirambwira ngo abantu bitirwe izina ryanjye nibicisha bugufiya bagasenga nzumva ndi mu ijuru mbakize bakirizwe n'igihugu duhagaze mu byanditswe rashayike nibepekra iri ni shaka gloria na mateka rotaka nimepeka mumbakirize igihugu mwami Yesu iryo jambo turihagazweho ndazenguruka igihugu cy'u Rwanda mumbaraga z'amasengesho mu izina rya Yesu manuka data mwiza mwingeri wa mahoro kori bita sanswe kori bita sanswe rara sweka iteke nimeteka washake nimeteka unimeteka alara sweka teki nimeteka washuka nimeteka neke nimeteka nesaibeka mwami wakiju mugaba wingabo wa Siria yara afite ibibembe ariko ahuye n'umuntu w'Imana amutegeka kwibira mu kidendezi mwami Yesu yakira igitangaza cyo gushira aya masaha mwami bagaze muri ubwo butware ndategeka mu izwi na rya Yesu ndategeka mu izwi na rya Yesu ndategeka mwizwi na rya Yesu irukana iki cyorezo mwizwi na rya Yesu mpagaze mu butware butegeka mpagaze mu butware butegeka mwizwi na rya Yesu shinge ku ijambo ryawe shinge ku ijambo ryawe rivuga reni mepeka umva kurira guciye bugufi imbere y'amaso yawe kuririye mwami buri muntu wese yiyasweka rana mashikare itoke nimepekare rana sfeite fepekare kore igitangaza mwami urakoze Yesu kumvishe gusenga kwacu kugomba kudukiza ukadukiza ukakiza abatuye isi urakoze mwami Yesu mwami genderera buri rwego rwose urakoze Yesu dufite kwizera kuri Imana yumvishe gusenga washaka amatakara rana mashaka reni mepeka koti mepeka shima mami Yesu shima data nirukanye shitani uri muri kino cyorezo nirukanye abadayimoni bari muri iki cyorezo mu izina rya Yesu shima Yesu shima data shima Yesu Shima Yesu Shimana Utu vumiri mpura Iyumugisha wawe Ahose hakusho Oh, my God.
Kumbisha gusenga kwacu ikibwiriza cy'uyu munsi cyari kigufi icyari kiremereye byari isengesho kuko nibyo rikenewe mitima y'abatuye ku isi ikeneye kongera kugira ngo usabane n'Imana mu masengesho uri kunyumva wese muri kino kigisho Imana ikeneye kongera kugirana ubusabane n'abantu bayo. Buri muntu wese unyumva kingura umutima wiwe. Ibuke, twibuke ko twaremwe n'Imana. Niwavutse wuzuye ingobyi. Iyakuremeye mu nda y'umuntu. Ikemera kuvuka bakaguheka. Ugakamba kamba ugakura hari ubuhanga yakoresheje buguteye ko uyu munsi wa none uruwiwe uruwiwe uri mu munsi wa none nubwo imiryango uvuka ma yabi yabigize mu ruhare ndetse n'ubuyobozi ukabugira mu ruhare ariko umuryango wabigize mu ruhare Imana yakuremye yemeye kuvuka wagize ku isi Imana itemera kuvuka ntabwo umuryango wavukimo ari kubigira mu ruhare niyo mpamvu ubaha umuryango w'agaciro ariko nubahe n'Imana yakuremye kuko niyo yaremye buri rugingo rwawe itegura hazajya itegura ingingo zawe zizajya hazajya igihimba cy'umutwe hazajya igihimba cy'amaboko igihimba cy'amaguru itegura ingingo zose zizagenda zinjira muri ibyo bishimba ibyo byose byateguwe n'umugambi w'Imana niyo yemeye kuba uriwe uyu munsi yemeye kukura umudamu warabyaye urumugabo warabyaye warashatse mwarabyaye urakera umukobwa urakera umusore urwego kandagiyeho nuko Imana yakuremye rero iyakuremye ifite imbaraga nanone zasura amasezerano yawe zagusubiza muri byose ifite n'imbaraga nanone zibahagarika kino cyorezo kukwitanga ubwenge navuze ngo yatanga ubwenge ku bateye kuri iyi swi igatanga umutwi kandi nanone itatanze nanone ifite n'izindi mbaraga yakohereza zigahagarika kino cyorezo ni byiza kwirinda ni byiza kubahiriza ariko nanone ni na byiza kwibuka ku Imana ikeneye usabane bwabo yaremye ikeneye usabane bwabo yaremye urasabana n'Imana gute ibuka neza ibyaha wakoze wibuke neza imyitwarire wongere uce ufugira Imana ngo mana nakoze ibyaha nagiye kure y'amaso yawe ariko ngusabye imbabazi ngirira neza undindire ubuzima bwange undindire umubiri wange undindire umuryango wange undindire business zange undindire abana bange undindire igihugu cyange cyangwa niba uri mu kindi gihugu undindire igihugu ndimo ndamye neza ko nitwicisha bugufi imbere y'Imana yaremye abantu ntabwo yabaremye kubarimbura ahubwo yabaremye kubagirira neza kandi yabaremye kuba ubwenge umuntu arashoboye kuko Imana yamuremye irashoboye umuntu arashoboye umuntu afite imbaraga umuntu afite
afite ubuyobozi umuntu afite ubwenge kuko yabukawe n'iyamuremije ni nayo mpamvu yatanze ibyo byose igatanga amashuri ikemera ko amashuri abaho igatanga ibitabo bya abantu bagomba kwigiramo ubumenyi igatanga ikoranabuhanga abantu bagomba gukoresha ifite imbaraga yakongera koherezwa habuze umutsi habuze urukingo habuze inzira ariko inzira ikaboneka yewe nizera ko imana ifite imbaraga Korero ry'Imana nizera ko Imana ifite imbaraga Korero ry'Imana rigurikije nizera ko Imana ifite imbaraga nizera ko Imana ifite imbaraga Imana ifite imbaraga Imana ifite imbaraga reka twongere dusabane nayo dusabane nayo Dawidi yasabanye nayo imuha imbaraga avuye mu ishyamba agaruka imbaraga za Goliyati kubera ko yasabanye nayo Dawidi yasabanye nayo imuha kwica inyamaswa zari zikomeje kubera ko yasabanye nayo natwe dusabanye nayo ibitangaza byakoreka abera b'Imana basabanye nayo ubwoko bwayo bwasabanye nayo bumaze gusabana nayo Imana ikiza n'amani wari ufite ibibembe birahagaraza Imana isabanye n'ubwoko bwayo hari igitangaza yakora mu izina rya Yesu nimunyemere tuyikomere amashyi menshi abakurikije ijambo ry'Imana tumaze gutambutsa mumaze kwakira twasomye Zaburi ya 91 ariko ntago tugejeje ku murongo waho wa gatandatu kuko icyo twahaye imbaraga no gusenga ariko bafite Bibiliya namwe mwaza kuza kugisoma mu karegeza kuri uwo murongo waho wa gatandatu ariko dushoreje ariko mu gusoza ndagira ngo mbabwire abankurikiye ndetse n'abo turi kumwe ni muhumure twirinde yego tugira n'imyitwarire myiza nk'uko twayitangarijwe n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu bwiza dufite kandi nk'uko n'ahandi babanje kubitangaza ariko nanone twirinde mu mitima yacu nanone duhuwiteka karibu tumuhikaze waba uri mu rugo waba urijya no hino umenye kubiteka akeneye gusabana nawe akeneye guhura nawe akeneye kuvugana nawe kandi ndahamya neza ko ibitangaza bishobora gukoreka mu izina rya Yesu rero kuba twari turi kumwe Imana ibahereza umugisha amateraniro uko azagenda abangira ngo nabivuzeho gatoya mbere tugitangira ariko nanone kubaza gukurikira mu Kwibuka Imana TV ndetse no kuzindi mbuga hanyuma bakristo b'itorero hariho umurongo uri gutegurwa mugomba kujya mwakiriraho ijambo kuwa kane muzarikurikira nk'ibisanzwe muzakurikira ijambo ry'Imana nk'ibisanzwe gutura nabwo tuzakomereza kuri uwo murongo nyine wabu twavuze ya kuri telefone 3368 0782 3368 niho tuzatangira icyacumiro tuzatangira n'amaturo ndetse kubwitangiye nabwo buri kuba hano mu rusengero bwo gufata amajwi tutari twarangiza nabwo ni naho ayo mafaranga kubazaba bayatanze bataza bashajya kuri banke bazayatanga aho ngaho bazaba batagiye kuri banke ariko yo uyashyizeho ushobora kohereza ubutumwa bugufiya busobanura ko atari icyatuma tena amaturo ahubwo rubwitange wemeye kugira ngo tubashe kubisobanura neza kuba dukurikira rero bari hanze y'igihugu cyacu mwe n'ubwo bigiye bitandukanye ndabashimiye Imana ibahereze umugisha murusheho kwegera Imana no gukunda Imana kandi wumva ubutumwa abusangize n'abandi mu izina rya Yesu mwari kumwe na n'umuyobozi wa Bethlehem Miracle Church mu ijambo ry'Imana Bishop Mugisha Foste ubusanzwe umenyerewe ku izina rya Muzindutsi n'iryo zina naryo rindi naryo n'iryanjye ndabashimiye Imana ibahereze umugisha reka twakire umuyobozi wa gahunda aze adusoreze Imana ibahe umugisha Imana ituruka hano Bethlehem mu Miracle Church
amateraniro yacu rero ararangiye shalom shalom ntabwo we ujya niganyera nibasukwe shonza bamerewe zajane bukayu kwihora imenye jomjo sukunda nago miye nago mi dekuja ni ganyi nivasu kwesho zawa mele zajan zajan ni bukayu kihora imenya imenye jomjo sukunda nago miye nago mi dekuja ni ganyi Nivasu kweshonza wa mere Zaja, zaja ni kukayu kihora Imeni jobjo suko ringa Ifite, ifitu mutima uruku Kandi, kandi Kukichi, kukishiri Amen.